Yes, mwongeye kwirirwa nshuti bakunzi ba Various TV, turabasuhuje. Mugire ibihe byiza. Uyu munsi rero turagarutse n'indi interview nshyashya, aho twongeye kugarukana wa muntu wacu twari turi kumwe mu interview y'ubushize, ariko mbere na mbere turagira ngo tubadusuhuze abantu bose badukurikiye, yaba ari mu Bufaransa, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Australia na Canada, bose turabasuhuje, turabizi ko bahari benshi badukurikirana. So uyu munsi rero nagira ngo babwire ko twongeye gusubira ahantu bita i Butare i Huye, aho twagiye kuganiriza wa mutumirwa wacu nk'uko twari tumufite ubushize, akaba nta wundi rero akaba ari DJ Kamwe. Mwabonye kuri interview y'ubushize twabagejejeho ko yari afite ikibazo, yasabaga na leta ko bamuha ubufasha nk'aba DJ bakora imirimo barya uko bakoze. Akaba rero yari afite ikibazo cy'ibyo kurya, ndetse twaramusuye atuganiriza byinshi bitandukanye mwarabibonye. Uyu munsi rero twaba dufite amakuru y'uko bishobora kuba byaragenze neza, akaba ariyo mpamvu rero twashatse gukora follow up kugira ngo tumenye ese imeze gute, ese ari gupanga iki, ndetse ni icyo gutegurira abakunzi be bamukunda. Niyo mpamvu rero twongeye twamugarukanye. DJ Kamwe, tubahaye ikaze. Murakoze kumpa ijambo. Nishimiye ko mugaruka mu kunsura mureba uko mwansize nuko ubu ngubu meze kabisa. Ibintu ni fresh, nta kibazo na kimwe, ibintu kabisa ni bon. Ibintu byagenze neza, ibintu byagenze neza. Bakunze kuvuga ngo akantu karabonetse, ni iminsi akantu karabonetse, nta kibazo na kimwe. Ibintu ni byiza kabisa muri iyi minsi. Ubushize ubwo duherukana watubwiraga ko ufite ikibazo cy'inzara, nta byo kurya ufite, n'utwo bari babahaye mu minsi yashize ntacyo twavuga ko twari duhagije. Ese ubu ngubu mushobora kuba noneho mwarabonye byinshi byisumbuyeho? ngira ngo nawe wigereye mu nzu wabibonye kabisa, nta kibazo ku kintu kijyanyeho n'inzara, nta kibazo na kimwe gihari. Baraduhaye kandi baduhaye ibintu bihagije kabisa. Leta y'u Rwanda ahubwo iragahoreho, izi kureberera abaturage bayo, ntacyo twayishinja. Okay, ni ukuvuga ngo ubu ngubu urimo urashima Leta y'u Rwanda? Ubu ngubu kabisa Leta y'u Rwanda ndayishima. Umusaza wacu Paul Kagame kabisa ntacyo twamushinja, nta n'icyo twamuvebaho. Aravuga rikijyana kandi azi gushishikariza abaturarwanda gufashanya. Dufashanye mbese ni muri ya terime akunze kuvuga ati twigire. Utigize se byagenda gusa, mugenzi wawe niba afite aguhe n'undi, gutyo muhererekanye. Ni muri ubwo buryo nk'aho tuba abakire babamo bakoze fundraising kabisa. Nta muntu urimo ubu ngubu ufite ikibazo na kimwe, kandi tuba no muri quartier y'abakire, ntabwo tuba muri quartier ziriya zo mu tujagari. No, abo bakire barateranyije, nye twishatsemo bwa bumwe no bwa bufatanye kabisa, nta kibazo dufite. Mbere ya byose wabanza ukibwira abadukurikiye, ese DJ Kamwe ni muntu ki, ese yakorera hehe? Unatubwire, unakomerezeho tubwira, ese muri ino minsi ya corona uri gutwikira hehe? Haba hari uburyo uri gukora? Twabonye abandi ba DJ bari gukora ku mbuga nkoranyambaga barimo batwika n'iki, wowe ntago ibyo bintu nawe uri kubikoresha? Ibyo bintu ndi kubikoresha. Ntangiye ku kibazo warumbajije, background yanjye ndi umunyarwanda, iwacu ni Rusizi, ariko ntabwo ariho mba, ndi Butare mpaba kuko niho narangirije kwiga kaminuza, ngahita mfata umwuga w'ubudije. Ndakeka ubu ngubu ndakora, ntabwo umwuga n'ubundi nawuhagaritse, ndakora. Ni ukuvuga muri iyi minsi turi muri quarantine, turi mu rugo, mfata imashini yanjye, ngafata player yanjye, nkajya aho ngaho nka mix dutoya, nkadushyira kuri YouTube channel yitwa Ubumwe TV, nkadushyiraho kugira ngo abantu bari muri guma mu rugo amahoro bakomeze batwumve, baturebe, tubafashe kuguma mu rugo. Kuri Instagram ndushyiraho, kuri Facebook ndushyiraho, ngira ngo murabibona. Ikindi warumbajije ati se ni nk'icyo waba utegurira abafanizi bawe nyuma y'iyi corona virus? Abafanizi banjye ndagira ngo mbabwire ko ubu nda update kuri internet, bya bihe byose ntabonye byo kudownloadinga imiziki igezweho n'iki. Ubu ngubu yewana ni fire party. Mfite n'igitaramo ndi gutegura i Rusizi, muri Rusizi Progress Hotel. Kizaba ni korabo y'aba DJ, hazaba harimo DJ Jackass, hazaba harimo DJ Fashion, hazaba harimo Vibes, hazaba harimo aba DJ, ni korabo y'aba DJ nka batandatu, ndetse na DJ Gigabyte.
tuzajyayo dutwike dushaka noneho kugikora korona ikivamo bagifungura boîte first igitaramo cya mbere tuzagikora muri boîte yanjye Golden Mark Hotel ni boîte twita Swagger Night Club iba muri hotel Golden Mark Inyamagabe abantu b'inyamagabe ho barahazi ngira ngo iyo dufite igitaramo harashya harashya kabisa ngira ngo tube turetse kujya mu by'igitaramo cya nyuma ya corona kuko ntago tuzi corona igiye izarangirira ese we nakubajije nk'ikibazo wowe iyo urebye iyi corona ubona mu by'ukuri ifite nk'igihe kingana iki abantu tugihangana nayo iyi corona rero ntiwavuga ngo ejo irarangiye cyangwa se ejo bundi kubera ko ingenda rwara ndandura simbimenye nkaza ngahura n'undi nawe nahuye nawe agahura ibintu ni isheni ntabwo nangiye na precisa ngejo ngo corona zaba yarangiye gusa Imana yonyine niyo ibizi igihe bizarangirira abantu batwitege turi mu kazi okay none se umuruno mwuga wanyu mukora umwuga wo kuvangavanga imiziki ariko hari n'abandi bantu mugenda mufatanya harimo nk'abantu bakora ibintu byo kubyina abahanzi abo bose nkeka ko muri no minsi akazi kabo kahagaze ese ubivye ubona bashobora kuba babayeho gute babaye mu buhe buzima ese baba barasevinze we twabashije kubona ko wenda amafaranga menshi wagiye yagura ibikoresho ko twabonye amaplayer twabonye amamashini agezweho gihugura so twagira ngo tubwire udushusho muri rusange dushusho y'abantu bakora umuziki ukuntu baba babayeho muri kino gihe nk'ubu ngubu nta bitaramo biri kuba hari abantu kandi baba bategereje ko bari burya ari uko bavuye mu bitaramo ariyo suko bahingisha ese nk'ubu ngubu bari kurya bari kubaho gute ni ukuvuga ngo wenda tujye kuri case y'abahanzi nk'umuhanzi we yarakoze ashobora kuba yarakoze nk'amashow menshi akagira make asevinga ariko nawe at the end bizashira ariko nko muri iyi minsi wenda nabo bagomba gufashwa yuko hari abasevinze hari n'abatarasevinze urugero hari nk'abahanzi aba Pfra ba Fireman ushobora gusanga nta kuri account yabo nta kintu kiriho ngabo bafashwe ariko nk'aba Bruce Melody nawe urabyumva aho none yashinze televiziyo yiwe ushinga televiziyo se nta mafaranga ufite amprise no mu cyumweru cyashize we yanakoze akantu nabagira abantu afasha yumvikane ko yuko nawe hari ikintu afasha ariko bitavuze ko hari abandi nabo bagakuriye gufashwa kuri case y'ababyinnyi bari abantu bakunze kujya mu tubari bakamansura kugira ngo bashimishe wenda abakiriya baje no kuvuga ngo bo nko muri iyi minsi ubuzima bwabo ndakeka ko buri kuri standard yabo irahambaye ubuzima bwabo burakakaye yuko no kuvuga nabo baryaga bavuye gukora aho bigereye ubu rero ahubwo leta cyangwa se mu makaritsiye bagiye batuyemo abaturanyi bari ukuntu babasananira hakabaho gufashanya bakareba ukuntu nabo babaho yuko birakaze hari bashiki bacu rero dukunze kubona ku mbuga nkoranyambaga muri no minsi yashize batwikaga imbuga nkoranyambaga bisize neza bakafata amafoto bakagira gute ubu kuruna ndakeka ko nabo yabagezeho ubu se ubu ukeka ko babayeho gute zirasa dunda mane zirasa dunda ubuzima bwabo isadunda n'igiki isadunda ni bari abantu bikorera patikira ku giti cyabo bari abantu babayeho mu buzima bukakaye muri iyi minsi kubera ko product zabo kubona ahantu bazigurisha muri iyi minsi birakaze yewe hari igihe nicara nkabona isadunda irampamagaye ati se DJ bite urakomeye ati none se ntarinye aho gati rinye ndayikura he none se ubushaka kutubwira ko muri no minsi ya corona nta kuntu wigenza inde ngewe se reka muri iyi minsi ya corona se wakigenza utesha amafaranga baba yakuye wapi man ngewe ubundi senga Imana ira bintu ngiye ntabwo nza mbijyamo ariko sibivuze ko hatari abandi babijyamo ariko ngewe kuri iyo case yo hoye gusa abari bikorera ku giti cyabo twebwe umwuga dukora ubundi Imana duhura n'abantu benshi tuba dufite inzitizi nyinshi mu buzima ariko nyine uyu wogira uburyo ki bigayidingamo kagira limite yaho ugomba kugarukira ariko araza akagusaba serivisi nk'umuntu w'umuniga akaza akubwira uriya mwana ko mushaka kandi ko ndi kubona wowe mwishyikiraho uhita umubwira ati rasa dunda rero ngiye reka nze nyigupasi ukamumutereteranye ukamumupasi ukumva niyo mpamvu rero ujya kwicara nk'ubu ukajya kumva ati none se
nta kuntu wangenza ukanshakira ikirinya nibwo ataba ari menshi ukamushakira tekawe ukamushakira tekawe none ubwo nta kintu uhita ukora nyine nawe ureba muri ya maniga yawe aho gatise sha hari umwana rero umeze nabi ati kandi ngukubise nimero akivuganira ukayimuha ejo ukajya kumva isadondera guhamagara ati abantu wakoze umuti fata n'igihumbi fata na 2 bikumva ariko hari n'undi mu DJ doretse kuganira uwo bita DJ Fashion mbo nawe twasanze nawe cyakoze afite icyo kibazo cyerekeranye n'imibereho bitewe nuko nawe akora akazi kamwe nawe n'umudiri nyangura muzi Fashion ntabwo muzi ndamuzi we muraziranye cy'ubusanzwe turaziranye twariganye muri segonderi muri kaminuza twariganye cyane turaziranye turaziranye kabisa okay noneho gira icyo rero nk'inama wagira abakobwa muri no minsi urabona ko ubuzima burakomeye hari abantu baryaga hari umukobwa ushobora kuvuga uti wenda reka mamagara umusore aza ibyo bitanu kugira ngo ndebe ko nagura akawunga muri no minsi kandi urabona ibintu birakomeye akawunga ashobora kuba kamushiranye akaba yakoresha ubwo buryo kugira ngo abone uko yabaho ese nk'abo bakobwa bashiki bacu urabagiriye inama bashiki bacu muri iki gihe cya corona nk'inama nabagira niba banze bareke nyine inzara igomba kubaho niba banze bareke iyi corona ishira kubera ko ushobora kugenda ushaka bitanu n'ubuzima ahubwo bwose ugahita ububurira aho ngaho ugasanga wanduye corona ugasanga ugiye gufata noneho amezi 3 4 cyangwa se sinzi uraho uryamye noneho uri no mukato ariko afazari nyine warya duke twabonetse ukabanza ugatuza corona igashira n'ubundi umwuga wawe nta muntu mpamvu ubyiganira ejo n'ubundi ugasubira ku kazi kawe ese ubusanzwe aba DJ mbo twagusuye hano iwawe twabonye ahantu heza ngira ngo abadukurikiye barimo barahabona n'inzira igana iwawe biragaragara ko utuye ahantu heza mu rupangu rwiza cyane rwose ese hari inzu waba waroni inzu yawe cyangwa urakodesha iyi nzu ntabwo ari yanjye ariko niyo nkodesha ariko magingo yangaya ndakeka mfite property naguze ahantu kabisa nshobora gushyiramo inzu yanjye kandi nta kindi gikesha no gudije niyo mpamvu nyuma ya corona iranyigishije nyuma ya corona umwuga wanjye nshaka kudevelopa kabisa nkabishyiramo imbaraga ngakorana n'abahanzi ngakorana n'amakampani nkayamamariza kubera ko ubu ngubu maze kugira abantu ba followinga benshi yaba kuri Instagram yaba kuri Facebook yaba kuri YouTube channel yanjye yitwa Ubumwe TV y'abana mfite abantu benshi ba followinga niyo mpamvu nshaka gufata career yanjye nkashaka ukuntu yatumbagira ahantu hose ikabasha kuhagera okay ubushize ubwo twadukoranye interview na DJ Fashion we yatubwiye ko muno minsi ya corona abakunzi be batabatereranye arimo arabasukiriza kuri Instagram niho ari kukura live mix yatubwiye ko ari buri wa gatanu ngakora live mix abakunzi be bakamukurikira wowe gutwikira hehe mbese duhishura muri rusange yewe uko mbigenze ntabwo mvuga ngo ni buri wa gatanu ni buri munsi kubera ko niguma mu rugo nta kiri kintu kindi mba ndi gukora kuvuga ngo njya kumfungura mashini yanjye huza na player yanjye narangiza scratching utuziki dukeya dufite nk'iminota 10 8 se cyangwa se isaha narangiza uwo mwanya kuri YouTube channel kuri Facebook kuri Instagram leta nshyiraho nkabona abantu barabikunze ejo nakongera kubyuka mu gitondo nkongera nkora kandi ka non stop ngashyiraho zimwe nzita COVID-19 mix izindi nkazita quarantines arobaz mix step 3 nkagenda nkora numeration gutyo ni ukuvuga ngo ngewe aho ntwikira ni mu rugo iwanjye ariko habisangiza abanyarwanda muri rusange none warutubwiye ko utari wubaka inzu yawe ariko muri rusange nk'ubu ngubu ari ikibazo gikomeye cyane cy'abapangayi bafite ibibazo byo kutishyura amazu ugasanga cyangwa se nyine akagusohora ubushize ko twagusuye atubwiraga ko ikibazo cy'inzu cy'inzara ufite ikibazo cy'inzara ariko se nta kibazo cy'inzu wari ufite nyiri byondo mumeranye neza nyiri byondo nta kibazo kabisa nyiri byondo twaravuganye sinanye ngenyine yavuganye n'abantu bose no kuvuga ngo ku kibazo cy'inzu ho nta kibazo twarishyuye ukwezi kubanza ugukurikira ati nimubemo n'uburi ntaho mbasora mbajyana yo mwongera kubona ubushobozi corona irangiye tuzareba ukuntu tunegosiye ariko muri iki gihe
ntabwo najyaho ngo nguhanike kuko nawe ntaho uri gukura. Ubwo rero ni ukuvuga ngo n'utwo wari warabitse nyine ku ruhande wahise uvuga ati okay ejo nzajya ku isoko mpahe indye, ubwo nyirinzu abaye ashyizemo imiyaga nawe urabyumva nta kundi. Ariko ku kibazo cy'inzu nta kibazo mfite, ahubwo icyo nshaka niko corona ikirangira y'abantu ngomba gutangira ngashaka uburyo ki nanjye ngomba kuva mu byondo by'abandi nanjye nkishakira inzu yanjye. Ni inzu ntabwo ari geto, ngewe nzubaka inzu ntabwo nzubaka geto kubera ko y'abantu ikibanza ndagifite, amatafari naraguze, byose birasetinze, icyo mbura ni amafaranga yo kugira ngo noneho ntangize imirimo kugira ngo inzu izamuke. Ndumva wowe warirwanyeho nk'umusore, ariko dufite ingero z'abandi ba DJ benshi mu gihugu cy'u Rwanda bakora ndetse banakaze, ariko ugasanga udufaranga twabo turashira mu nzoga no mu bakobwa. Wowe ntabwo ibyo ngibyo bikubaho? Mani impamvu amafaranga y'abarabaniga ashira ni amasadunda mani n'inzoga. Ariko ngewe kubera ko nsenga Imana ntabwo nyine nkunze kwinjira mu bintu by'abakobwa cyane, ariko si ukuvuga ko nanjye ntabajyamo, mbajyamo ariko nkagira limite. Iyo binjiyemo cyane rero nawe urumva nta kintu wasevinga. Ejo araza akagusura mukarya 5, ejo bundi akagundi ubundi akagusura mukarya 2, uri kumva rero niba ukorera 20,000 mu cyumweru ntubashe gusevingamo na 15 cyangwa se n'10, ahubwo yose agashirira mu masadunda y'abantu. Nkubwije ukuri nta kintu wazageraho, yanzu ntiwayigura, cya kibanza ntiwazanapfa wubatse n'inzu ya nyakatsi n'ubwo bwose baziciye. We ubuzima bwawe nyine life yawe iba iri easy, guhora ubaryoheje. Ninde wagiye kuri piscine ni DJ runaka, ninde wagiye muri boîte atakoze ni DJ runaka, ninde wasohotse ku Gisenyi ni DJ runaka. Ariko ibyo ngibyo urabyevoidinga warangiza kugira ngo uzagire ikintu ugeraho nyine ukiha limite ya loisir. Okay, yes. None ubwo ari ikindi kibazo nshaka kubaza. Aba DJ akenshi hari igihe badakunda kuvuga baroro umudo babo, we ni we mu DJ ufatira nk'ikitegererezo hano mu gihugu cy'u Rwanda? Ye umu DJ nkunda aba DJ batatu. Nkunda DJ Ira, DJ Filipita na DJ Bisoso. Impamvu bari aba DJ mbakunda, bakora umwuga wabo bashaka, hari icyo bashaka kwachivinga, hari icyo bashaka kugeraho. Urugero ndaguha DJ Bisoso, ni umu DJ ushobora kugenda wamusaba materiel akubwira ati ra mashini yifate ujye gukora ibunaka, dore na play genda. Ukumva DJ Ira ni umuntu ushobora kugenda hariya y'abantu agakora show yiwe akayikora neza ikarinda irangira, ubona nyine ikimurangamije ni ikintu yateguye. Uri kumva ni ikintu ashaka kwereka audience yiwe. Undi DJ Filipita nawe ngira ngo bamubona ku mbuga nkoranyambaga kabisa nta kintu ataba yakoze. Nawe yari niba ari mu kazi y'abantu ari mu kazi nta bintu bye. Okay, umuziki ndumva umazemo igihe kingana iki? Umuziki ye nawe utangiye nza kwiga mu wa mbere kuva 2012-2013 none natangiye kwinjira mu bintu byo gucuranga. Ntabwo nari ndabimenya, ahubwo nakundaga kujya ahantu aba DJ baje. Urugero rwa mbere n'umuntu nshimira kubambona kuri iyi televiziyo yawe Various 250 TV, ndashimira DJ Trax. DJ Trax niwe watumye mba ashamed yo kuba nakinjira mu bintu by'umuziki, yuko nabonaga aracuranga abantu bari kumusuhuza, abantu bamwishimiye, nawe nkavuga ati se kuki ngiye ririya shema uri afite nge ntarigera, si imashini se narize n'ubundi ni computer machine barayitwigisha, nanjye ngomba gukora ibishoboka byose. Okay, amakuru dufite nuko DJ Trax kuri ubu ngubu ari gukorera mu mujyi wa Rubavu. Ese hari igihe mujya muhura mukaganira cyangwa se ukanamushimira nk'umuntu watumye winjira mu mwuga? Turahura nkamushimira no mu mezi ahise mu mwaka, ndakeka ni mu mwaka ushize ubwo hariho ibintu by'aba DJ MTN Zihirwe yajiwe kabisa, ndamushimira turanenjoyinga, ntabwo ari ngombwa ko nabivuga, ariko Trax y'abantu mukurisha po kabisa niyo batumye aho navuye naho ngeze y'abantu. Trax yes afite ibuye itafari yashyize ku rukuta rw'umuziki wawe.
Okay, none umuziki nyarwanda muri rusange urabona uhagaze ute? Uri gutera imbere ukurikiranyije n'imiziki yo hanze, urumva imiziki za Wasafi, tukareba za Uganda, dufite abahanzi benshi bakomeye bari kugenda bazamuka, ba Vinka n'abandi bagiye batandukanye, ndetse na Kenya nuko, Nigeria nuko, mu Rwanda urabona umuziki waho uhagaze gute? Umuziki wo mu Rwanda nawe uragenda uza, ariko bakeneye kwiga, byakabaye ngombwa ko bakora amakorabo n'abantu bo hanze cyane kurusha bo kwizingira ahantu hamwe bagakora ibintu byabo. Bakeneye gusanga aba Harmonize, ba Diamond, ba Shiba, ba Chameleone cyangwa se na ba Baby Cool, bakabigisha kubera beat zabo, amastudio bakoreramo ntabwo ari aba vast, kubera ko ufashe umuziki wo mu Rwanda ukawucuranga ugacuranga n'umuziki wo hanze muri boîte uhita wumva itandukanye, no mu bantu. Okay, mu minota mikeya dusigaranye twagira ngo ugire inama watanga ku rubyiruko cyangwa se ndetse nabushimira muri rusange, hanyuma dusoze ikiganiro. Inama natanga ku rubyiruko muri iki gihe cya COVID-19 ni ukwirinda ababashuka, kubera ko umuntu uje kugushuka ntabwo ubuzi icyo azanye. Abandi ikindi nk'umuntu nashimira cyane ndashimira DJ Trax wagizaho wankuye aho narindi akaba yangejeje kuri iyi standard ngezeho y'umuziki. Undi muntu wundi nshimira, ndashimira Paco ni umusitari ubu Kigali ucuranga, ufite bande yiwe kabisa, no angira inama nyinshi, mwana akora gutya, ejo uzaba ugeze aha, akora gutya, bigenze gutya, kandi koko inama conseil yampa nazo ngenda nzibona. Ikindi gashimira boss wanjye wampaye akazi yuko yatumye menyekana, atuma nkingira ate, nawe ndamushimira kabisa, Imana izabampera umugisha. Okay, akaba ari ahangaha rero dusoroje ikiganiro cyacu twari twabateguriye kuri uyu munsi, ariko tubashimira mwakomeje kudukurikira muri kino kiganiro, tubabwira ngo ikiganiro cyo nakagaruka naho ubutaha. Icyo twagusaba gusa, kora subscribe, ukore like, unasharing kino kiganiro, ndetse kandi nanone wibuke gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu yose ajya kugereraho ku gihe 5 kuri 5. Ciao.